Muraho neza, kuri mikoro zanyu muri kumwe na Soundman the teacher. Nkomeje kubashimira cyane abakomeje gukora subscribe kuri YouTube channel. Niba utarakora subscribe kuri YouTube channel, ndagira ngo ukore subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'izindi nyigisho zigiye zitandukanye, especially for those who learn literature in English. Uyu munsi wa none tugiye kurebera hamwe igitabo cyitwa The Road Not Taken, cyanditswe n'umugabo witwa Robert Frost. Ni umuvugo cyangwa se ni poem yanditse ashaka kugira ngo asobanure ibyo tugiye kubona muri lines ziwe. Uyu mugabo Robert Frost yanditse iki gitabo The Road Not Taken ashaka gusobanura ibyo tugiye kureba bikurikira. Atangira avuga ngo two roads diverged in yellow woods, and sorry I could not travel both, and be one traveler. Long I stood and looked down, one as far as I could, to where I bent in the undergrowth, then took the other as just as fair, and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted weir, though as for the passing there, had worn them really about the same, and both that morning equally lay. In the leaves no step had trodden black, oh, I keep the first for other day, yet I knowing how many leads on the way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh, somewhere, ages and ages hence, two roads diverged in a wood, and I took one less traveled by, and that has made all different. Uyu mugabo Robert Frost yanditse iyi poeme asa nkaho asobanura ko mu buzima ushobora kuba ugira amahirwe, ndetse amahirwe abiri yo kuba wahitamo ibintu, ariko ukaba utabasha kumenya ese ndi buhitemo ikintu mu buhe buryo, cyangwa se nshaka ikihe kintu. Yatangiye asobanura avuga uti imihanda ibiri igabanyijwemo n'imirongo y'umuhondo, ni ukuvuga ngo we yacaga ahantu hari imihanda ibiri, nk'uko ushobora kunyura ahantu muri rompwe, ari muri cross the roads, hahandi imihanda ishobora kuba ihurira, umuhanda ujya ibumoso undi ujya iburyo, akaba atabasha kumenya ese ndi buhitemo uwuhe muhanda. Uyu mugabo atangira yiyesikiza aravuga uti I'm sorry, iyo mihanda nshobora kutayigenda yombi, nkahitamo umuhanda umwe mpitamo. Uwo muhanda bidatinze yawisemo, amaze kuwugeramo atubwira yuko yaje guhura n'ibintu atari yiteze ko yahuriramo nabyo, ariko asobanura yuko ati uwo muhanda nanyuzemo kari agahanda gasa nkaho gaharuye, ureba undi muhanda wa mbere we wabonaga ko ari umuhanda utagendwa n'abantu, ariko urimo ibyatsi ku buryo wagombaga kuba ukenewe kuba wabagarwa. Ati uwo nahisemo naciyemo wabonaga harimo n'ibirenge, cyangwa se wabonaga harimo hagaragara nkaho hacagamo abantu, ariko uwo muhanda nyigeramo hagati, ati ibyo nahuriyemo nabyo nzabibabwira ndimo kwahagira. Akomeza gusobanura avuga uti iyo nza kuba mfite andi mahirwe muri iyo mihanda, nshobora kuba narahisemo umuhanda wa mbere, bitewe n'uko uyu wa kabiri uranyahagije cyane, cyangwa se uyu wa kabiri urakomeye kurusha uko nawukekaga. Savedire cyangwa se bishatse kuvuga yuko nagombaga kuba nari guhitamo undi muhanda, cyangwa se amahitamo mpuye nayo nagombaga kuba narayahinduye mbere, aho kugira ngo mpure n'ibi bintu bimbabaza, cyangwa se n'ibi bintu bituma nahagira cyane. Kuri stanza ya kabiri ari aza kuvuga ngo then took the other as just as fair, ngo nafashe uwo muhanda numva nyine ko ari ibintu biri aho byiza kandi byoroshye, and having perhaps better claim, atariko mu kanya gatoya ntangira kuwicuza, ntangira kwiyesikiza, ntangira kugira impamvu zifatika
zumvikanisha ati se kubera iki nahisemo uyu muhanda, because it was grassy and wanted to wear, kubera yuko uwo muhanda wari wuzuyemo ibyatsi, wari ukeneye kubagarwa, wari ukeneye gusukurwa kugira ngo abantu babe bacamo. So as for the passing there had warned them really about the same, ati nkaho nshobora kuba narahatambutse ariko n'ubundi bigasa nkaho atari bwo bwa mbere nakabaye nca aha hantu, cyangwa se birasa naho n'ubundi atari bwo bwa mbere nciye aha hantu, ibi nari nsanzwe mbimenyereye. And above that morning equally lay in leaves no step had trodden black. Oh, I keep the first for another day, yet knowing how may leads on to way I adapted if I should ever come back. Aravuga ati iyi mihanda yo yonyine yasaga nkaho ingana, ariko n'ubundi ukareba ukabona imihanda isukuye iranasa, ariko iyo nza kumenya mba narahisemo kuza kunyura mu wundi muhanda. Ati narashidikanye, iyo nshidikanya naje gushidikanya, ariko sinamenya gushidikanya ko kwampushingaga cyangwa se kwampatirizaga kongera kugaruka ngo mpitemo undi muhanda, kuko uyu nahisemo ni umuhanda ntaboneyemo ibyo nifuzaga, cyangwa se ni umuhanda njye ntashakaga kunyura. I shall be telling this sigh, ati ibingibi nzabibabwira ndimo nahagira kuko byaranyahagije cyane. Somewhere ages and hedges ends two road diverged in a wood, ati ahantu hamwe nahuriye n'imihanda ibiri, aho nagombaga guhitamo umuhanda mwiza ngomba kunyuramo, ariko nkaza gusanga umuhanda mpisemo uri different, cyangwa se utandukanye nuko nabyibwiraga. Uyu mugabo Robert Frost yashatse gutanga ubutumwa ku bantu biga literature in English, murabyumva cyane. Hari ubutumwa yashakaga gukonveyinga audience. Iyo wandika poeme hari ubutumwa uba ushaka gutanga. Yashakaga gutanga ubutumwa ko muri ubu buzima duhura n'amahitamo abiri, ugahitamo, hari ubwo uhitamo ikintu uzi ko ari cyiza kikakugiraho ingaruka mbi, hari n'ubwo uhitamo ikintu uzi ko ari kibi ahubwo kikakubera cyiza. So ugomba kwitonda mu bintu byose uhitamo, ugomba kwitonda mu bintu byose ugiye gukora kugira ngo utazicuza. Ukabanza ugatekereza ugahitamo. The two road cyangwa se imihanda ibiri irasemboliza, cyangwa se it symbolize two choices of the life, amahitamo abiri y'ubuzima. Ugomba guhitamo ikintu mbere na mbere wabanje gukora case study, wakizeho. We avuga ngo the road not taken, ati umuhanda wafashwe, not taken ni something that has taken. We ni umuhanda yafashe, ariko umuhanda atigeze afata, we niwe muhanda yumvaga ko yagombaga kuba yarafashe. Niyo mpamvu yayise the road not taken. Ikintu ugomba kumenya kuri Robert Frost, ni umwanditsi w'umuhanga cyane. Kugira ngo usesengure poeme ziwe bigusaba strong English kandi bikagusaba strong analysis. Njye mwari kumwe ni Soundman the Teacher. Ubusobanuro bw'ibitabo nakagaruka. Keep subscribing, like, share and comments ku bindi bitabo mushaka ko dukomeza kubakorera. Ciao ciao.